flickers in the sky. Imirasire y'ibyiringiro arabagirana mu kirere. Inyenyeri ntoya nayo iraka hejuru yo hejuru. Hirya no hino mu bihugu burakeye hari umuseke mushya. Ibi bijya bibaho gusa mu gihe umwana yavutse. Hari icyifuzo cyo guceceka cy'inyanja zirindwi. Umuyaga w'impinduka wongorera urahuha mu biti. Kandi muri twabizera inkuta zo gushidikanya zarasenyutse. Ndetse zirajugunywa kandi zirashwanyagurika. Ibi bishobora kubaho gusa mu gihe umwana yavutse. Impande n'impande umuseke uratuje bidasubirwaho. Ugombe wiyumve yuko uhagaze ku butaka bukomeye. Ku bihumanye by'ukuri nta n'umwe ari kuba yaratambutse ibyo bibi. Bishoboka gusa mu gihe umwana yavutse.